ugiramo intebe y'abantu ukunda, ugiramo intebe y'ibintu ukunda, ugiramo intebe y'ibintu byinshi ngo hanyuma ngo Imana izazamo. Wateguye nabi, warakije ntabwo izaza. Hajyamo intebe imwe yonyine. Umukristo ugira intebe nyinshi mu mutima we ntabwo Imana izazamo. Ndakubwiza ukuri ntizaza. Ariko umukristo utagira igitereko kitabaza mu mutima we, wakiriye Yesu ariko agahisha, akaba nta mbuto z'agakiza agira, nta gitereko kitabaza ugira. Abakugana ntibabona umucyo wawe, ntabwo umucyo wawe umurika. Ejo numubona mu kazi cyangwa ku ishuri cyangwa aho yirirwa, ntuza uriya ni wa wundi wari uri mu giterane umunsi wose, cyangwa ni mugenzi n'indi uriye. Uzasanga byara asohoka mu nzu y'Imana abwira Yesu aturamuke. Tubasuhuza aho ugiye, ntago ntagamurarana. Ibi bihe byiza ntabyararana, izi ndirimbo ntazararana, iri jambo ntaryararana, kubera ko atagira uburiri mu mutima we, nta buriri wamushyiriyemo. Niyo mpamvu ejo ntawe uzaba ufite. Niyo mpamvu nugera mu rugo abantu bakureba bakakuyoberwa, bakibaza niba uvuye gusenga, ni ukubera yuko utagira uburiri bwa Yesu muri wowe. Nta buriri wamushyiriyemo, ntajya gutindamo, ntago ajya gutindamo. Mutandukana ucyumva ako kanya uhita umusigaho umwumviye, haburira ugira. Hari ibikoresho umutima wakiriye Imana bijyamo. Umutima urimo Imana hari ibintu ushyiramo, ntabwo ushyiramo Imana gusa, ahubwo umva ibintu bijyamo. Zaburi nshya. Aleluya, aleluya. Ngiye tugiye gufatanya ijambo ry'Imana. Nitwa Muhimpundu Sofia, ndi umukristo mu itorero rya Gasave, ku itorero rya Kumukenke, mu rurembo rw'umujyi wa Kigali. Nk'uko mwabibonye, ndirimba muri korali Siloam. Reka twongere dusome intego y'igiterane tudatinze, kugira ngo tuyiganireho mu mwanya utari munini, hanyuma tuyikuremo icyifuzo dusenge. Yanditse mu gitabo cya kabiri cy'Abami ibice 4, umurongo wa 13. Haranditse ngo, abwira umugaragu we ati, mubwira uti, dore ineza watugiriye yose, mbese twakwitura iki? Urashaka kumenyekana ku mwami cyangwa ku mugaba w'ingabo? Abasubiza ati, oya, nibera mu bacu. Haleluya. Aya ni amagambo yavuzwe n'umukozi w'Imana Elisa, aganira n'umugaragu we bakoranaga umurimo w'Imana witwa Gehazi, bavuga umugore wari waragize ineza. Yari yaragize ineza rero, hanyuma nk'uko intego bayihaye igiterane, ineza ye iribukwa, nabo bashaka kumugirira neza. Hanyuma ineza ye nta nubwo yibutswe rimwe. Reka mbanze nkubwire ukuntu ineza ye yagiye yibukwa. Muri iki gice cya 4 aho dusomye, bamubwiye kumumenyekanisha ku bantu bakomeye bayobora igihugu, arabyanga, yumva ntago bimunejeje. Hanyuma Imana iza kubahishurira abakozi b'Imana, bamenya yuko afite abana b'abakobwa gusa, adafite umuhungu. Muri Isiraheli rero, iyo wabaga warabyaye abakobwa gusa, bakakubaza ngo ufite abana bangahe, waravugaga ngo ntabo, ngo nta n'umwe. Hanyuma waba ufite bakobwa 8 n'umuhungu umwe, bakubaza bati umubare w'abana bawe ni bangahe, ukavuga ngo ni umwe. Abagore haleluya, abakobwa haleluya, mujye mushima Yesu. Hanyuma rero bagira iryo hishurirwa. Icya mbere, iyo neza yari yaragize turaza kuyivugaho tuyirambure, bamuhesha umwana w'umuhungu, bamumusabira Imana, Imana iramumuha. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga muri Matayo 13:52 ngo umwanditsi wese wigishijwe iby'ubwami bw'Imana ngo amera nka nyir'urugo. Ngo iyo Yesu afashe umuntu akamwigisha, akamutereninga neza ngo amera nka nyir'urugo, ngo maze agatanga ibintu bishya n'ibya kera bikuye mu bubiko bwe. Elisa yahise amuha umwana w'umuhungu nk'aho yamubitse ahantu. Aravuga ati, ni ikibazo cyo kumusama no kumutwita. Umugabo we yari yaragiye mu mahanga, yari umucuruzi mpuzamahanga. Reka tuvuge yuko yajyaga nk'i Dubai no mu Bushinwa. Hanyuma ngo umugabo waje yahise asama umwana w'umuhungu aranamubyara. Iyo ni neza yibutse. Iyo ni neza y'uwo mushune mu kazi yibutswe, turaza kuyivugaho.
ineza ye yongeye kwibukwa kandi uzakomeza usome kuko uwo mwana w'umuhungu yararwaye ngo ababara umutwe umutwe uramubabaza hanyuma aranapfa amaze gupfa Imana iramumuzuririra mu mugarurira kuko yarakenyutse ni Satani yari imwishe hanyuma Imana iramumusubiza nabwo ineza yiribukwa kangahe kabiri haleluya gatatu ineza ye yibutswe kane niko kanditswe ariko wenda nibyinshi gatatu ngo inzara yateye mu gihugu cya Samaria ngo iratera birakomera ibintu birakomera hanyuma mbere yuko inzariza ngo Elisa Imana iramusanga iravuga iti mu bantu inzara izicira muri iki gihugu mu bantu bazasonza mu bantu bazakubitira abana kuryama wa mukozi wanje ntago nshaka ko bizamugeraho haleluya iramubwira iti musanga umubwira uti shaka ahantu wigira ahantu hatarinza rugende hagiye kuza inzara haleluya ineza y'ibiributswe kangahe gatatu Elisa aramusanga aramubwira ati hunga inzara hagiye kuza inzara mu gihugu igendera ushaka hujya afata amafaranga afata impamba afata abana be n'umutware hanyuma agira ate ari igendera ubwo mu binzara yariye ubwo mu bari yabana iyo nzara yarishije abantu abana ntiyararimo mu bakubitiye abana kuryama ntiyararimo bari ya kimari n'inyamarasanya ntiyararimo ahubwo Imana yamuhungishije inzara kubera ineza yari yaragize haleluya kane Mu bicu munana bagaruka ineza yawe izibukwa hereza Imana icyubahiri izibukwa Ibicu munani Imana imugarukaho ngo inzara irashira Samaria hanyuma arahunguka avaho yari yaragiye uzabisome mu bicu munani hanyuma ngo ahungutse asanga ibyare mitungo ye itimukanwa amazu amasambu asanga byafashwe n'abandi bantu hanyuma ngo aragenda gibwami ageze yasanga hari igitaramo Elisa yari yarapfuye ariko Imana ntiyari yarapfuye yakomeje kwibuka ineza ye ngo ashasanga hari yo Gehazi ngo arimo arabwira umwami makuru ngo asanga ageze kuri uwo mugore wasanga mugezeho aravuga ati mu gihe twakoraga umurimo w'Imana n'umuhanuzi Elisa hari umugore watugiriraga neza mu gihe bakiri muri ibyo bumva arakomanze babona arashe bavuga ati nguyu nguyu bati nguyu baramubaza bati mugore ni iki kuje ahangaha se turimo no kukuvuga tusanze tunakuvuga aravuga ati nasanze amazu yanjye imirima yanjye ibibanza byanjye amaduka yanjye byose ibyo kubibwira abanyarwanda barabyumva cyane gize ni bara cyabayeho umuntu agira impamvu zituma agenda kure hanyuma agarutse asanga Hanyuma umwami ngo ahita muhabagaragara avuga ati mugende mubye haleluya mu mirima ye abayifashe bavemo mu mazu ye abayarimo bavemo mu musubize imitungo ye hatabuze na kimwe haleluya ineza y'ibironge yiribukwa nubwo Elisa yaratakiriho Yesu ashimwe cyane ineza yari yaragize rero y'ibyo byose ni iyihe reka tuyivuge tuyigireho Imana ishimwe cyane haleluya Haleluya. Reka turebe ineza yari yaragize muri iki gitabo cy'abami n'ubundi ibice bine. Reka duhere ku murongo wa munani. Dusome iyo mirongo ibiri. Haranditse ngo bukeye Elisa arahaguruka ajya i Shunemu hari umugore w'umukire yari umukire. Yari umuki? Aramuhata ngo agiwe gufungura. Nuko uhereye ubwo iyo yahanyuragaho hose yajyaga yo gufungura. Bukeye uwo mugore abwira umugabo ati mbonye ko uyu mugabo ahora utunyuraho ari umuntu wera w'Imana murongo wa 10 none ndakwinginze twubacya kumba hejuru y'inzu tumushyiriremo uburiri n'ameza n'intebe n'igitereko kitabaza maze uko azajya za kudusura ajya cumbikamo Imana ishimwe haleluya amena reka tutekereze kuri iyo nkuru twitonze ubundi dusenge ndabizi ko dushaka kumva indirimbo umugabo yagiye mu mahanga hanyuma ngo yahoraga yicaye ku muryango we ngo asome ibitabo by'inkuru z'Abisiraheli ngo Elisa n'umugaragu we bakamunyuraho bakavuga waramutse mada waramutse bagakomeza ngo bukeye aragenda arabinginga yarabinginze avuga ati mwagiye muza mugakaraba mukanwutuzi mukazi wanje yarabinginze ntago bizanye baremera baraza
hanyuma bukeye umugabo waraza ageze mu rugo kwa kundi tujya tubigenza abwira umugabo ati mfite igitekerezo ati ngaho mbwira ati hano hahora haca abantu bera b'Imana muri bo harimo Imana ati baraza bagafungura ariko bagakomeza bakigendera ati none ndakwinginze mutware ndakwinginze ibingiye bisaba kwinginga birashoboka ko yahise amubwira ati niko mada abo bantu n'abagore bagenzi bawe hoya n'abagabo ha kagira inkuru ati none ndakwinginze twubacya kumba hejuru y'inzu ati dushyiremo abapangaye atoye ati ndagira ngo dushyiremo abo bantu bera b'Imana babagabo abagore haleluya ibyo bintu biroroshye kubimwumvisha ni ibintu wavuga uko wiboneye ni ibintu wavuga mu gihe wiboneye abagabo ntago ibintu uvuga ikintu kivuzwe ntago kibagiramo imbaraga kereka ikintu gikozwe niko bameze ariko ngo aramwinginga wageze ngo buriya yabivuze umunsi umwe ashobora kuba yatitirije icyumweru akanguka buri gihe mu rukerera atari ko mutware aho atari ko wamugore wenda cyabitekerezaho abantu babagabo ushaka ko tese ubundi waretse tukabubikira ya next mu gikari ariko mutware abantu b'Imana Imana ikwiye kujya hejuru haleluya wikwimagina yuko aribo tuzakira ahubwo tuzakira Imana ibarimo Imana rero ikwiye icyumba hejuru y'icyo tubamo ikwiye icyumba hejuru y'inzu tubamo ikwiye gushyirwa hejuru ikwiye kuzamurwa ntabwo ikwiye kuringanira natwe ntabwo ikwiye kujya mu gikari ikwiye kuba hejuru tuyihe icyubahiro uzi ko yabimwumvishije none barakubwira ngo ineza yizibuka ukumva yakoze ubusa yarakoze umugabo yarabyumvishe yubaka inzu hejuru y'iyo babamo atari bushyiremo umupangayi atari buyibemo aremera ashyiramo abantu b'Imana kubera umugore arabimwumvisha arabyumva Imana imuha umugisha kandi n'ubundi yarawumuhaye kandi n'ikindi gihe imirimo yizibukwa ntago ari ubu gusa izamuherekeza ku bicu haleluya hanyuma amubwira ibikoresho bashyiramo hari ibikoresho umutima wakiriye Imana bijyamo umutima urimo Imana hari ibintu ushyiramo ntabwo ushyiramo Imana gusa ahubwo umva ibintu bijyamo icya mbere yaravuze ngo dushyiremo intebe ntabwo ari amatebe ni intebe imwe kandi bari babiri ariko yari Elisa n'umugaragu we haleluya ukwiye kwakira Imana n'umutima urimo intebe imwe umukristo ugira intebe nyinshi mu mutima we ntabwo Imana izazamo ndakubwiza ukuri ntizaza ugiramo intebe y'abantu ukunda ugiramo intebe y'ibintu ukunda ugiramo intebe y'ibintu byinshi ngo hanyuma ngo Imana izazamo wateguye nabi warakije ntabwo izaza hajyamo intebe imwe yonyine haleluya haleluya ufitemo intebe y'ikindi kintu ntabwo izaza kabiri yaramubwiye ngo dushyiremo n'ameza ameza akorerwaho ibintu bibiri icya mbere ameza bayafunguriraho ariko mbere hajyaho ibintu hajyaho imitwaro kuri bariya ababyeyi bashyizeho ibitabo byabo ni ukubera ko ari aho gushyira ibyo ufite ibintu hanyuma haba hatariho ibyo bintu ibyo iyo mitwaro washyizeho hakaba hariho amafunguro yo gufungura umukristo wakiriye Yesu rero akaba atagira meza mu mutima imitwaro arayirengera wenyine arirwariza ararwara akirwariza arasonza akirwariza arakena akirwariza
baramwanga kirwariza ibigeragezo byabyirengera wenyine kuko ntagira intebe mu mutima we ngo ashyirireho Yesu amadosiye yamugoye. Ukwiye kugira intebe, ukwiye kugira intebe mu mutima, ukwiye kugira intebe ugashyiraho ubwo burwayi, ukwiye kugira intebe ugashyiraho ubwo bupfubyi, ukwiye kugira intebe ugashyiraho ubwo bupfakazi, ukwiye kugira intebe ugashyiraho ibyo bihombo. Ukwiye kugira intebe. Impamvu bikuremereye biguteye pressure na stroke no kubera yuko nta meza ugira mu mutima. Wakiriye Yesu ntiwamushyirira ameza. Hanyuma kandi kindi ntago ashima, ntago ajya ahereza Yesu ibyo kurya ari byo mafunguro ye, ntago agira meza, ntashimwe ari mubamo. Ntujye ushima kubera kuhora uremerewe. Imana igushyirira intebe mu mutima. Ukwiye kugira intebe mu mutima wawe, ukwiye kugira n'ameza kugira ngo ushyireho ibikuremereye. Ikindi gihe nibirangira Yesu niyicara ku ntebe wamutereye akabikemura, hanyuma ikindi gihe ushyireho ishimwe ari ryo funguro rye, tumuhe icyubahiro Yesu arafungura. Haleluya, haleluya. Gatatu, dushyiremo uburiri. Harimo n'uburiri. Uburiri buba ahantu umuntu azatinda iwe. Ahantu hitwa iwawe niho haba uburiri. Bwo umukristo utagira uburiri mu mutima, Yesu barasezeranaho hano bakira, ntabwo amugerana mu rugo, ararehe. Ejo numubona mu kazi cyangwa ku ishuri cyangwa aho yirirwa, ntuza uriya ni wa wundi wari uri mu giterano umunsi wose, cyangwa ni mugenzi ninde uriye. Uzasanga byara asohoka mu nzu y'Imana abwira Yesu aturamuke. Tubasuhuza ugiye ntago ntagamurarana. Ibi bihe byiza ntabyararana, izi ndirimbo ntazararana, iri jambo ntaryararana, kubera ko atagira uburiri mu mutima we. Nta buriri wamushyiriyemo, niyo mpamvu ejo ntawe uzaba ufite. Niyo mpamvu nugera mu rugo abantu bakureba bakakuyoberwa bakibaza niba uvuye gusenga, ni ukubera yuko utagira uburiri bwa Yesu muri wowe. Nta buriri wamushyiriyemo, ntajya gutindamo, ntago ajya gutindamo. Mutandukana ucyumva ako kanya uhita umusigaho umwumviye. Haburira ugira. Ukwiye kugira intebe, ukwiye kugira ameza, ukwiye kugira uburiri. Icya kane, igitereko kitabaza. Haleluya. N'igitereko kitabaza. Kubera yuko ibyo byose, iyo nzu wamwubakiye hejuru y'ibyo ubamo ikwiye kugaragara. Niko Yesu yavuze ngo ntawakongeza itabaza ngo aryubikeho intonga, ngo ahubwo urishyira ku gitereko cyaryo, ngo hanyuma rikagaragara, ngo rikamurikira abinjira bose. Abinjira ngo bagasanga habona. Ariko umukristo utagira igitereko kitabaza mu mutima we, wakiriye Yesu ariko agahisha, akaba nta mbuto z'agakiza agira, nta gitereko kitabaza ugira. Abakugana ntibabona umucyo wawe, ntabwo umucyo wawe umurika. Ni ukubera ko nta gitereko kitabaza wigeze umushyiriramo. Imana ikubabarire cyane. Kugira ngo ntitugiye gusenga se. Haleluya. None ndakwinginze. Wowe ntiwinginga umugore cyangwa umugabo, inginga umutima wawe. Bari wowe winginga. Winginge. Umubwire uti mutima wanjye, igihe twahereye Yesu atunyuraho, aza akatunyuraho, agahita akagenda, tukumva ngo yigiriye kwanaka, tukumva ngo yigiriye hanaha, tukumva ngo yakozeho imirimo n'ibitangaza, ndakwinginze mutima wanjye, tumwubakira akazu kandi hejuru, hanyuma tumushyiriremo intebe imwe kuko ni umwami, tumushyiriremo ameza, tumushyiriremo igitereko kitabaza, kandi tumushyiriremo n'uburiri bibi buturo bwe, hanyuma abone aho aruhukira. Yesu arabizi, azi umutima yaturamo. Tumwe bwiza bwanditswe na Luka ngo yaroye abantu babiri begeranye ngo abwira umwe ati nkurikira, amukoraho ati wowe ngwino nkurikire. Hanyuma mugenzi we aravuga ati buse akurikije iki, kuki nge tambwiye, arabona mbuza amaguru. Bavuga ati nanjye ndahaje ngo ukurikire. Yesu aramubwira ati wowe byihorere. Aramubwira ati ingunzu zifite imyobo, ibiguruka bifite ibyari. Muri wowe nta hantu nabona ndambika umusaya. Gendera rwose wikwirirwa unjya inyuma, genda. Nta hantu muri wowe narambika umusaya.
reka nkubwire umurimo wawe uzibukwa n'uyu nguyu nuko uzategurira Yesu umutima akabonaho arambika umusaya n'icyo ashaka muri iki giterane Imana iguha umugisha nashoje reka dusoreze ku murongo uri mu migani igitabo cy'imigani ni 23 umurongo wa 26 hanyuma dusenge Migani ibice 23 umurongo wa 26 igice cyawe kibanza cy'uwo murongo haranditse ngo mwana wanjye nk'umutima wawe amen mwana wanjye nk'umutima wawe mwana wanjye nk'umutima wawe Alexi nk'umutima wawe Claudine nk'umutima wawe Gatari namakurata wa umutima wawe ndabizi umpamatura ariko ubusiyo nshaka umutima wawe noneho kandi uyu muntu yamwitaga umwana we yavuze ngo ni mwana wanje ntabwo yavuze ngo wamupagani we mpumutima wawe oya uyu muntu yarabaye umwana w'Imana ariko guha Yesu umutima biramunanira agatura cya 10 namaturo nishimwe n'umutima ukunze agatanga umwanya mu giterane akumva indirimba karepeta karamya gahimbaza ariko guha Yesu umutima ari ikintu gikomeye none Yesu arakubwiye ngo noneho ibyo wampaye bindi bubihagaritse rekera ibyo ngibyo mu mutima wawe ubu noneho niwe nshaka ibindi bubiretse bihagarike byihorere mu mutima wawe ndabizi warabatijwe ariko mu mutima wawe ndabizi ujya kwigaburo ryera ariko mu mutima wawe ndabizi uhora mu biterane n'amasengesho nayo umubyizi nabanziriza igaburo ariko mpumutima wawe wumpe noneho niwo nshaka umutima wawe uwo ni Yesu kwinginga ngo umuhe umutima ibindi byose wamuhaye yarabibonye yaranabyakiriye ariko ubu none wakeneye umutima urimo intebe ameza igiterako kitabaza n'uburiri kugira ngo abone aho aruhukira muri wowe kandi ngo nawe uzabona uburuhukiro mu mutima wawe n'ubumuhe nibwo uzaruhuka reka twakira umuntu ugize icyifuzo cyo kuha Yesu umutima we ntago ari ugize icyifuzo cyo kuba umupantekote no kubatizwa ni umuntu ushaka guha Yesu umutima we twasenze yafite icyo kumubwira Imana iguha umugisha kushaka guha Yesu umutima gira gutya dusenge uhagaze aho ndabareba abantu bashaka guha Yesu umutima Imana ibaha umugisha tugiye gusenga tubereke Imana tuvuga tuti Imana bari abantu bashatse kuguha umutima baguhaye ibindi bagu n'ubu baguhaye umwanya baza mu giterane ariko noneho bashatse kuguha umutima ngwino nakubonye tudatinze dusenge ngwino hano uvuga uti Yesu nari nkuzaniye umutima ni umutima nari nkuzaniye nibindi byose narabibonye ariko noneho ubunzanye umutima ngwino ngwino iyo kado uyihereze umwami Yesu yabwiye umusamariya kazi aramubwira ngo iyaba waruzu gusaba iyaba waruzu gusaba uwo mutima iyaba wari umunzi hanyuma ukamenya n'impano na kado igikadashaka kuguha uramutse wemeye ibyo gusaba uramutse wemeye iyaba warubimenye ibiri bukurikireho ngwino wihere Yesu umutima ndababonye babirugira ngo si benshi yo mukomere Imana amashyi dusengera abangaba ariko nawe ngwino uvuga uti Yesu aho nabereye ntaga kwisa umupagani ntaga kwisa uyu n'uyu ntaga kwisa umunyabyaha ahubwo aravuze ati mwana wanjye arabizi kumukunda ariko kumuha umutima byaragukomereye byarakomeye nk'ukuntu uyu mushune mu kazi byamukomereye kumvisha umugabo ko akwiye kwakira abantu b'Imana ngwino uhereze Yesu umutima wawe Imana iguha umugisha mwinshi cyane Garutse ononeho sinzi kuzimira tambuka uherane Yesu umutima singize niyo mpano ashaka yonyine ibindi ntabyo gutumye arashaka umutima wanyo mwana wanje mu mutima wa hanyigi Ibyo ryinginga umutima wawe wemeze winginge utsinde wihereye
hanyuma uze uhereze Yesu umutima ubwire Yesu uti Yesu igihe nabemeye noneho Yesu wanyongeje ibyaha iryo jwi ryawe ryinginga nabura nte kuryitaba iryo jwi rya Yesu rikwinginga ryitabe ryemerere muha umutima ubu ni washaka noneho bya bindi byose wamuhaye yarabibonye ariko ubu noneho ntago ari byagikeneye akeneye umutima wawe kansa ukorera igisinda tambuka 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 uza niyo mpano n'umfata yemukiza sinza imitwaro yawe uzayikorera uzageza he yewe wa muntu utagira meza mu mutima tambuka uzirwanaho kugeza hehe ariko tambuka mu mutima Imana iguha umugisha tambuka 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 Imana ibaha umugisha mwishiki arabizi kudasiba mu nsengero ariko arashaka umutima none arabizi ko abatijwe ariko arashaka umutima arabizi kusenga cyane ariko arashaka umutima anyigisha tambuka umuha umutima jinsirange wosengeshi menezerwe sigize sigize Yesu wanyo jeshija ndagira ngo umuntu wese wumva akeneye kwakira umwami Yesu wari warakijijwe usubira inyuma uragwa nurabatizwa mu mazi menshi nibwo bwa mbere ukeneye kwakira umwami kugira ngo ahindure amateka y'ubuzima bwawe turaguhenda henze kubw'imbabazi z'Imana ngwino nawe tuguhenda hende n'Imana tugukureho umwaku wa karande wo mu muryango w'iwanyu tugukureho imyaku yose ikugendaho tuguhesha ubugingo muri Kristo Yesu ngwino tambuka dutanze umunota umwe cyangwa ibiri kugira ngo twirukaneho umwaku wose ugenda ku buzima bwawe ni kesho wagambiriye kwiyahura umwami Imana agenda arokora ubuzima bwawe yarakubikiye itariki y'uyu munsi kugira ngo azaguhe ubugingo narangiza ahindure n'amateka y'imibereho yawe ntabwo ari ubugingo gusa ahubwo tukiri no mu isi ajya ahindura n'amateka y'ubuzima bw'umuntu tambuka wegere hano hafi Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha mushiki wacu Imana iguhe umugisha mwene data Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha iri jwi ni rya Yesu urimo rikwinginga Mwami Yesu araguhamagaye Umwami araguhamagaye Umwami araguhamagaye kugira ngo akwirukane imyaka yo muri bene wanyu akwirukane karande zo muri bene wanyu kugira ngo ahindure ubuzima bwawe wakire ubuzima muri Kristo Yesu Imana iguhe umugisha uyu mubyeyi mu mukomera amashyi mwene data mushiki wanjye garafurere ngwino petit frere ngwino tukwingingira Imana ngwino winjira mu rugo rw'Imana ngwino winjira mu mukumbi w'Imana hanze ni habi hanze ni habi natwe twaramwakiriye ahindura amateka y'ubuzima bwacu turabana b'Imana dufite ubugingo muri Kristo Yesu turabana b'Imana turabana umutegetsi utegeka abatware data ni utwara abatware izina rye nirihimbazwe umwami araguhamagaye umwami araguhamagaye umwami araguhamagaye umwami araguhamagaye iyo mpamvu abaririmbyi barepese bagatanga amatike bagatanga igihe cyabo kwari ukugira ngo bakuririmbire umwami aguha ubugingo gwina utanu ubugingo gwina utanu ubugingo gwina abashumba bakurambikaho ibiganza gwino warivuje byaranze wagiye mu bapfumu biranga ariko gwino wakira ubugingo n'indwara yawe irakira muri Kristo Yesu n'indwara zirakira iyo tumaze kwakira ubugingo iyo tumaze guhinduka bashya muri Kristo Yesu n'indwara zirakira gwino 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 ndumva umwami akiri kukwinginga ngwino ngwino petifure ngwino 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 petifure uri hehe ngwino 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 tuguhesha ubugingo muri Kristo Yesu umwami Imana
aragutegereje ateze ibiganza. Niyo mpamvu utapfuye cya gihe. Ibuka ukuntu wari upfuye cya gihe, ibuka ukuntu wari ugiye kwiyahura mu mazi, ibuka ukuntu waguze ikinini ushaka kwiyahura ariko umwami Imana akakurokora. Ibuka ukuntu wumvaga wakwinaga mu modoka kugira ngo iguhitane ariko umwami akarokora ubugingo bwawe. Kwari kugira ngo uyu munsi akubikire itake y'uyu munsi. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. Umwami araguhamagaye kandi umwami aragushaka. Imana iguha umugisha mwene data, Imana iguha umugisha mushiki wacu. Kwakira umwami Yesu nta soni bikojeje, nta kimwaro, ahubwo ni ukwakira ubuzima, ni ukwakira ubuzima. Imana iguha umugisha. Ndagira ngo rero twinjire muri uyu mwanya wo kwingingira bene data. Imana ibahe umugisha, Imana iguha umugisha wa mubyeyi we, niwe narindindiriye. Petit frère, niwe narindindiriye. Imana iguha umugisha, ikangukore mu kiganza nkwifuriza umugisha w'Imana, umugisha w'Imana, umugisha w'Imana. Ngwino ngukore mu kiganza nkwifuriza umugisha w'Imana. Ndumva mfatwa n'umwuka kuko aturaho umugisha. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha mushiki wacu. Imana ikurebe neza, Imana ikwishimire, umwaka wose wakugendagaho mu izina rya Yesu. Wakira ubugingo. Reka narike mushumba Etienne atuyobore muri uyu mwanya wo gusenga Imana. Abashumba bakozi b'Imana turambuye ibiganza, ngwino nawe nkwifuriza umugisha w'Imana. Ngwino nguhobere ugize umugisha. Imana iguha umugisha. Hanyuma atuyobore abashumba, tubarambureho ibiganza, bakire ubugingo muri Kristo Yesu ubwo natwe twahawe. Kasengera aba bantu Imana yahamagaye, bakira mu mitima yabo. Imana yacu data wa twese uhoraho, Imana ituye mu gihugu cyiza kandi igihugu cyera cyo mu ijuru. Turagushimiye, turagushimiye. Uwiteka ugira ibambe n'imbabazi nyinshi. Imana itinda kurakara maze ugatebuka kubabarira. Bakwinginze mu izina rya Yesu Kristo. Ubwaba bagaragu n'abaja bawe. Mama Uwiteka ni wowe wabararitse bakura mu miryango, mu mihana yabo. Wabazanye kuko urubararikiye ubugingo. Turagushimiye kuko uri umwami mwiza. Wowe wahamagaye uravuga ngo barushye n'abaremerewe. Baze bagusange na urabaruhura. Yo abahari ibibaruhura. Dore bateye intambwe ntoya bagusanga mwami. Satani yarabaruhije kandi yari yohesheje iminyururu. Ariko turasengera mu izina rya Yesu Kristo. Iminyururu yari iboshye turayicagaguye mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu fite imbaraga mwijima wari watwikiriye. Uyu mwanya turawirukanye. Turasabye ngo umucyo w'Imana ubamurikire. Tabaza ryawe mwami rimurike mu mitima yabo. Were none ubahindure kuba ibyaremwe bishya. Uwiteka Imana yacu, mazina yawe yari yari kwa Satani, turasenze mu izina rya Yesu ngo yimukire mu gitabo cy'ubugingo. Were none ubaha ubugingo bushya. Turakwinginze mu izina rya Yesu, baruhure imvune zo mu mutima. Mahoro bari barabuze atahe mu mitima yabo ndetse no mu miryango yabo. Uwiteka Imana yacu, migisha yawe yari ifungiranye, indwara zari zarabibasiye. Ibyo byose mu izina rya Yesu turabyirukanye. Turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo ubahe amahoro, amahoro yo mu mutima, kandi imigisha yabo ibagarukeho. Mwami Uwiteka Nyiringabo, turasenze. Abakene muri bo ubaha imibereho. Yego mwami Uwiteka Nyiringabo, bari babuze ibyiringiro babaremere ibyiringiro. Turasenze mu izina rya Yesu. Myuka mibi yabagendagaho turayirukanye mu izina rya Yesu. Mwuka wera bariwe ubayobora, abari ubamurikira ku manywa na nijoro. Ntekerezo zabo mwami zihindure mitima yabo, bajye batekereza Imana, abagire mu mitima inzira zigana i Siyoni. Yego, urakoze kuri Imana yumva gusenga. Tugukuriye ubwatsi, tugukomeye amashyi. Uri Imana ikwiriye icyubahiro, ishimwe no guhimbazwa n'ibyawe. Izina rya Kristo Yesu niwo tugushimiye, urakoze. Amen.
kanye mungana wayo Urwigi chiro chinshi nirugereranwa nirugira akagiho Hallelujah Haririmburu kundo rw'Imana Urwerekanye mungana wayo Urwigi chiro chinshi nirugereranwa nirugira akagiho Daririmburukundo rw'Imana Abana bimana
Amen, amen. Imana icyubahiro na none kandi. Itayu mungari, aishira kubituke, akaisubiza.